Imana yaduhaye amahirwe nk'ayasaya bose umura banyarwanda turabizi Paul Kagame turi kumwe nawe Thank you Kagame Murakoze Thank you Kagame Urashoboye Thank you Kagame Tuyobore Thank you Kagame Urashoboye Thank you Kagame Murakoze Thank you Kagame Urashoboye Paul Kagame turi kumwe nawe Abanyarwanda nitwebwe tukuzi Abandi bose bakumenye bukeye Bakuye u Rwanda mwicura burindi None ubu wabaye ubukombe Imbuguya Iyo ngiro Ikirogoya N'umuziro Imvugo yawe Iyo ngiro Kirogoya N'umuziro yaduhaye amahirwe nk'ayasaya bose umura banyarwanda turabizi Paul Kagame turi kumwe nawe Thank you Kagame Murakoze Thank you Kagame Urashoboye Thank you Kagame Tuyobore Thank you Kagame Urashoboye Thank you Kagame Murakoze Thank you Kagame Urashoboye Paul Kagame turi kumwe nawe Turajyana na gusigara ubumwe wadutoje tuzarukomeza Imbuguya iyo ngiro ikirogoya n'umuziro imvugo yawe Kigali iyi ubundi u Rwanda bivuga cyangwa bikomoka ku nshinga kwanda bivuga kwaguka Kigali nayo mumva ko biganisha muri uwo murongo muvyo rudasumbwa dutoje harimo gutekereza mu buryo bwagutse no kureba kuri Gasabo murabyumva muritaguye icyo twaje gukora uyu munsi rero ni ukugaragaza igihango gikomeye nyakwa chairman ubundi handi amatora abintambara akabamo gupfa akabamo guhunga akabibibazo Abatadukunda bavuze ko twazanye abantu ku ngufu mu turere bakava ko ari abaturage aha ni muri capitale ni mu murwa w'u Rwanda twagira birabareba rwose Iyabaye bemeraga guca bugufi bakiga bagakurikira neza bakamenya imbaraga dufite dufite imbaraga zitarimo agahato dufite imbaraga zubakiye ku rukundo mwadukunze abanyarwanda mukatwubaka igihugu kitaheza dufite imbaraga dufite ishaka dufite ubumwe kuko dufite igihugu mu myaka 23 ishize kitahabwaga amahirwe uyu munsi kikaba kiza kwigirwaho uko twabigenje na wundi tubikesha nyakwa president wa republika FPU Gasabo Murakoze cyane. Murakoze cyane. Bantu ba Gasabo rero. Murakoze cyane. Bantu ba Gasabo Nabandi bavuye mu bice bindi by'umujyi wacu ndetse n'igihugu cyacu ndabashimira umubare
uri hano uko mukeye uko mwishimye ntago bisanzwe uko yavuzwe arababyifuza badashobora kubibona rero ndishimye cyane twagiye mu gihugu hose mu turere twose turi muri iki gikorwa turimo cya demokarasi ku gice kijyanye no kwiyamamaza n'amatora ndagira ngo rwose nshimire muri kuri uyu munsi muri iki gikorwa cyo gusoza kwiyamamaza abantu bose bari hano aho turi hano muri Gasabo hari abantu turi hamwe hano n'abandi bashobora kuba bari muri mwe twajyanye muri buri karere twari kumwe hose ndabashimira cyane mwarakoze murakoze cyane rero reka nsoreze mu bintu ndi buvuge uyu munsi ku byo n'ubundi nahereyeho umunsi twari mu ruhango dutangira igikorwa cyo kwiyamamaza uwo munsi dutangira hari mu byo navuze mpereye kubivugwa n'abandi nk'uko uwacu yabivuze badutega iminsi baravuga ngo kuko babonye ibyo kuduhagarika mu guhitamo kwacu bitagishobotse ubu noneho baravuga ngo ariko buriya ngo Kagame niba azaba atakiri umuyobozi muri u Rwanda ruzagira amahoro ubu noneho baradutega ibihe bizaza ko tutazagira amahoro ariko noneho nanabaza ngo ariko mbere ya Kagame u Rwanda rwari rufite amahoro ibyo se ko babishimaga bashimaga ibya mbere ya Kagame hatari amahoro none ubu baradutega iminsi ya nyuma ya Kagame reka mbabwire ikindi uru Rwanda rwacu aho ruvuye aho rugeze n'aho rujya u Rwanda rw'ubudasa tunyuze muri byinshi twize byinshi
na wujat kuyega bifuusa. Aho tuvuye tuzi nuko naho tugeze ubu tuzi kwihitiramo uko tugomba kubaho. Ariko noneho reka nongereho akantu gato. Kandi nzi ko abo bantu bamwe bajya batuvuga bari bamaze kutumenyera ariko banza batatumenyera. Rimwe nigize kubabwira ngo iyo hagize uwiha uburenganzira bwo kumva ko aba ari we uhitira mu Rwanda cyangwa urubwire icyo rugomba gukora cyangwa se biha uburenganzira ko bashobora kubwira Kagame icyo agomba gukora, niwo munsi mpitamo gukora ibinyuranye n'ibyo bavuga. Aro ubushize ari ubu ngubu ari mu muzaza. Ikindi bakavuga ngo niwo wazi demokarasi niwo bayigisha, ariko turabizi mu byavubaha hari abagiye nabo mu gikorwa cya demokarasi bajya mu matora barangije baravuga ngo ariko urabizi ngo ntabwo ibyavuyemo ari byo twashakaga, ngo hari abantu bagiye muri mudasobwa ngo bahindura. Ngo bagiye mu ikoranabuhanga ryacu ngo baduhindurira ibintu ubu dufite umuyobozi tutashakaga. Ariko demokarasi yawe uwo muyobozi niwe yaguhaye, wavuga ute ko utamushaka se? Cyangwa warenga ibyo ukajya kubwira abandi uko bakora demokarasi yabo gute? Iyawe yakunaniye? Ngo mudasobwa niyo yabahitiyemo umuyobozi ntabwo ari bo? Iyo niyo demokarasi rero bashingiraho bigisha abandi demokarasi uko imeze. Ariko wari uzi ko hari n'abavuga ngo Kigali umurwa mukuru w'u Rwanda ndetse no hirya mu Rwanda mu byaro hehe ngo hari isuku? Rero ngo iyo suku ngo ntabwo ari demokarasi, ngo ni dictatorship. Ariko icyo bivuze nagasuzugura basuzugura Abanyafurika basuzugura u Rwanda, kuko Abanyafurika Abanyarwanda bakwiye kwicara mu mwanda bakaba mu mwanda ntacyo bakwiriye kuba bawunengaho. Icyo bivuze ibyo bivaho bikinjira no muri politiki bikinjira no muri demokarasi. Noneho ibyo twishakiye bakavuga ko atari byo bitubereye nibo bakwiriye kuba bahitamo. Nagira ngo rero mbabwire abo hanyuma ngaruke kubitureba twebwe ubwacu.
Icyo nagira ngo ndangirize aho nshaka kuvuga mbabwira bo kuvuga ngo ibyo dukora twese twumvikanyeho n'umunyumwe twahisemo nibigira ingaruka mbi tuzahangana nayo nk'uko twahanganye n'ingaruka y'ibyo badukoreye n'ubundi nitwe bigarukaho ibintu bimaze kumera nabi nibwo bahindukira bakigendera bakagusiga wenyine n'ubundi ukwirwariza turabizi rero iyo banabivuga bajya bamenya ko babibwira ababizi ariko mu burenganzira bwabo bw'utazi n'aho u Rwanda ruri n'ubwo wamushyira kuri karite ngo akwereke aho iri atashobora kuhakwereka afite uburenganzira bwo kwicara akandika ibyo ashaka agatukana akagira ate kandangirize ku kintu kimwe iki gikorwa cyo guhitamo abayobozi guhitamo umuyobozi w'igihugu n'ibizaza bintu byo guhitamo abandi bayobozi umuyobozi muhitamo ndizera ko n'uwo tuzahitamo ubutaha n'ikindi gihe inshingano afite buriya inshingano y'abayobozi jyewe uko nyumva uko numva inshingano y'umuyobozi muzi imodoka igira ikintu cyitwa shock absorber murakize n'iriya spring imodoka ikubita mu cyobo iyo spring ikayitangira imodoka ntiyangirike cyangwa se mu kinyarwanda umuyobozi niwe uterwa imijugujugu yaba ayobora njye rero rwose mbabwire nemewe guterwa imijugujugu kuva kera ntayo izabageraho yose izajya igarukira kuri njyewe igihe tukiri kumwe iyo mijugujugu ntabwo izabageraho izajya igarukira kuri shock absorber aba ariho igarukira banyagasabo ubundi rero itariki enye ukwezi kwa munani ni ugutora icyo gifunze icyo gifunze kivuze ubumwe bw'igihugu cyacu ubudasa bwacu amajyambere yacu bivuze abanyarwanda bafite ituze bakagirira n'ituze bivuze abikorera bagakora bagateza imbere igihugu cyabo
bivuze imiyoborere myiza aho umuyobozi abazwa ibyo akora mu nshingano ze bivuze umunyarwanda kuvuga akumvikana icyo ashaka icyo ari cyo cyose uwo ari we wese bivuze kugendera hamwe tukihuta tukagera aho twifuza bivuze urubyiruko rwacu kururera neza rukihangira imirimo rugakora imirimo rukiteza imbere rugateza imbere n'igihugu cyacu bivuze umutegarugori w'u Rwanda kudasigara inyuma agatera imbere agafatanya n'umugabo tukagera kure bivuze u Rwanda gufatanya n'abaturanyi n'abandi hirya no hino tugatera imbere twese mu bufatanye bivuze umutekano urambye kuri buri wese bantu ba Gasabo rero ndagira ngo murakoze cyane muzaba mutoye ibyo byose navugaga ubumwe bwacu Gasabo Inkotanyi imitwe ya politiki